Mwicaye ahangaha mwabuze ibyo mukora? Ubwo pa, inzara iratwishe. Inzara irabishe? Yego. Mwagiye mukarya ibigori se ko bye birimo hariya, mukabirya uko bimeze? Turabirya byonyine. Mwese mubyuka mwicaranye, umuntu ashaka n'akazi. Mwagiye mushaka ibibatunga, mugashaka akazi. Ariko se wa mugabo, uratubwira ngo dushake akazi, kuba wagiye guhera mu gitondo, uba wagiye he ko nta mahaho uba wataye? Ese ibyanjye aho njye ngomba kujya aho nshaka? Oya, ariko natwe ugomba kumenya yuko tuba dufite None se inzara. mwebwe ibifu byanyu ndabona nabyuzuramo, keretse nimurya ngewe. None se ntabwo ugomba kudutunga? Akaba abagore ntibashaka, umugore ashaka kuzandya. None se watuzanye ngo twicwe n'inzara ma? Namwe mujye mwikora, mwihigire, mwishakire amafaranga. Ariko ubu uzajya uhera mu gitondo ugenda, wongere ugaruke nta kintu utahanye? Njye ahubwo reka nigire no kumwe. Ahubwo mwebwe abagore nkamwe muri murakasa mutwe, muri Oya, sereri. ahubwo zana amafaranga Reka njye tujye nigire. guhaha. Ahubwo nari nazanye n'akavango kanjye, aka kavango. Mbivuga uzajya uhera mu gitondo unywa inzoga. Kiwinguwe. Utwicisha Uri mu inzara. kazi. Reka nigendere, mugende. Ahubwo so babone muri gushaka ibibatunga hariya, dore umurima nguriya. None se Muhinge, turajya mugire gute? Turajya gukuramo n'ibiteze, ntabwo Ibigori biri. birahari. Ibigori se biri hehe kandi bitarera? Reka nigendere ngewe, ntabwo inda zanyu zindeba. Ariko se ubu wadusigiye n'amafaranga makeya wowe kabyara we, tuga inzara iratwishe. Amafaranga se ngewe ndi amafaranga? None se nuba wagiye mu Mfite kazi? uruganda se? Ah, mugabo mwiza, wakihanganye. Yewe, ntabwo ndi uruganda. Iwanjye aha mubona, aha ngaha mubona iwanjye aha, banza witegereze, ariko nahubatse mu murya neza. Naho rero ngewe nzarya, nzajya ninywera inzoga yanjye kiwingo. Wahubatse kuva ryari se iyi nzu kandi uyubaka we? Kuva rya iyi nzu ni iyanjye, ni njye wayihahiye. Wa mugabo we, ko waje unsanga mu nzu, inzu narayiguriye, wayiguze ryari? Mbwira nawe. Ariko aka ni akumiro. Iyi nzu sinjye wayitundiye amabuye, iyi nzu sinjye wayibumbiye amatafari. Hanyuma se amatafari wabumbye, amabuye watunze yavamo iyi nzu? Wa mugabo, wajya ureka kwiyemera. Shaka nkubwire rero, abagore niho muhera musuzugura. Ahubwo guhera ubu, guhera iyi saha, aka kanya, uyu munota, iyi segonda, aka kanya ubona uko undeba uko n'uyu mwana wawe, iyo wamukuye umusubizeyo mugendane. Ngewe sinyibashaka hano iwanjye. Uvuze ngo iki? None se ko wankunze ndi kumwe n'umwana Ndavuze wanjye? ngo su Oya. Usubireyo, oya wa babone mugabo, umva. mwagiye. Oya wa mugabo we, twumvikane. Wankunze ni umwana Twumvikane wawe. ibiki? Ndemera. Twumvikane ibiki? Ahubwo se ubu waranshatse cyangwa naragushatse? Wajya umenya yuko Ngewe urabona naragiye ukitwara kwinjira neza. se? None si waje mu nzu yanjye? Nakwinjira cyangwa ngewe nakwinjira mu nzu nziza yayindi uko ubizi, zimwe ziba zifite n'amatara agira gutya, agira gutya? Ariko Urazizi? wa mugabo we, nuko mbwiye n'ukuntu waje ngo tubane, umbwira urankunda ibiki byose, none nibyo utangiye? None se banza unyitegereze neza. Utangiye kujya ugenda mu gitondo ukagaruka wasinze. Nzajya ninywera inzoga. Kubera iki? Nzakunywa. None se ubu uzatwicisha inzara Ikeriwe, mpaka? Nzakunywa. Reka nigire kwinywera inzoga, ahubwo mujye gushaka ibibatunga. Ngewe nagiye byabukwene, niko nabaye. Wa mugabo we, oya. Reka nigendere, musigarane ibyanyu. Ariko ubu mama, urabona ubu buzima tuzabushobora koko? Mwana wanjye, se tugomba kwihangana tugasenga Imana ikazaducira inzira, wenda ikadufasha umugabo wacu agakizwa. None se mama, igihe twareye dusenga koko, urabona papa nta nubwo aba ari guhinduka, wese tukazamureka tukigendera. Humura mwana wanjye, kwihangana bitera kunesha. Tuzasenga, Imana izaducira inzira. Yari igihe mba mbona ubuzima bwa hano bwananiye. None se umuntu arahora anywa inzoga, aradukubita, ubu urabona umuntu azabishobora koko? Tugomba kwihanganira imibabaro tukayicamo, ariko tukanasenga Imana ikatugirira neza. Byari igihe mba numva byananiye pe, njyewe maze kubirambirwa ni ukuri. Oya mwana wanjye, jya wihangana, ujya umenya yuko uriya mugabo namushatse ngufite. Mwana wanjye, ujya utuza kandi ukomere, Imana izatwiyereka mu gihe cya nyacyo. Nta kibazo, ariko nyine biragoye. Oya, humura, humura, umugabo wanjye azajya ku murongo, ndabyizeye, hamwe n'Imana izabidufashamo. Allo, cyaba Queen, ko nakubuze ngo tupange kuri za gahunda zazo twe turi gupanga aho? Cyaba Queen, ubona inama nkugira ari ubundi atanayigura. Njye nkugira inama zifite gahunda, sibyo? Kubera icyo udashaka kunyumva, asanga hahandi kuri ka gahanda hajya umanutse hajya hepfo uri kujya iwawe, hasanga nyine nkubwire kuri ya gahunda tuyuzuze aho. Cyaba Queen, ubwo wabyukiye mu rwago uri kunywa kibingu aho? Cyaba Queen, ubwo si ubwo ya gahunda tuyipanga gute? Sanga hahandi nkubwire, umanutse kuri ka gahanda gutya ugahita ukata. Ese ko numva uvuga nkaho wasinze, wanyweye ibiki? Si unyumvira? Ngaho nyumvira izo ndirimbo uri kuririmba, banguka, agira vuba. Ndabona nakubonye. Kubura rwakwishe, cyaba kwe. Ngwino nkubwire. Naje, ngewe naje. Ndasuhuza. Uko mbona cyabukwene, nge naje. Have, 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 cyaba kwe. Yewe, naje umurane kwinywera gakiwe kagusomye mwana wa mama. Kirasoma none se iki? Ku bundi narindi bagiwe kambike. Ikibingo kari sawa. Jyewe nta kibazo mfite. Mwese, cyaba kwene, kuba wabyukiye mu kabari? Yereka njye ninywera. Ahubwo rero jyewe nashaka kugurisha ya nzu yanjye yayindi kuyizi ari kadasitere, nshaka kuyigurisha. Ngaho aho ndashyushye, aho ndashyushye. Ahubwo nshakire umuntu uyigura. Kandi nanjye nakakwiriye kuyigura. Yewe, ndakugurira, yagurisha. Nyeka njye Reka nyikugurire, twinywere cyaba kwene. kakiwingu. Reka nyikugurire. Turaza kuyireba aho tuyigurisha. Ese ubu wa mugore wawe koko araba yagukundiye? Uko abagore bagafashe gute? Ariko reka nkubwire, uriya mugore wawe kajya gusuzugwa ko njya mbibona. Ibyo bihorera, iby'abagore bihorere. Uriya mugore wajya gusuzugura njya mbibona, cyaba kwera, kandi njye ntabwo umugore ajya asuzugura, bibaho, bibaho, ariko we njya mbibona gusuzugura. Akakubwira ati ngo ntabwo wemerewe gukura amafaranga mu rugo ngo ujye kwinywera agacupa. Fata amazi. Iyi kibingo uko ibisa n'amazi njyewe Njyewe banyita kiniga amazi cya sebatende kate katagira umujinya. Cyaba kwenda, urya mugore wawe ko njya mbona agusuzugura cyane, ubwo nta nubwo akuraza hasi? Agasuzuguro se n'uwo kazi barakagira akajojoba. Mbese wajya ugenda ugahita umujomba? Zayizanemo ziri za njonogo. Urahaguruka ugahita Umujonogora. umujonogora gutya. Uzi ko iyo nama ariyo? Iyo nama ni Bamanze- wowe genda, sibyo? Iyo nama niyo. Genda wowe. Iyo Mutungo nama niyo. Umukubite Iyo nama niyo, niyongera gatoya. Ziratwica, ihagarika we. Abundi cyaba kwenda, njyewe inama ngiye kukugira uyumve cyangwa uyireke, ariko inama ngiye kukugira, nugera mu rugo, ukigera mu rugo uterure umugore wawe ukubite hasi, umuvuyanga, umukandagiye umwese ku Terura nka dimba hasi. Dore uwanjye ngira ngo Yewe. Uwanjye itangira gutya, sibyo? Nkamufata Utababarira. nkamuzamura gutya, nkahita munaga ave hano, ave. Nese ubwo wowe uramushobora bundi kumera nawe uri gutembagana? Ngenda mukubita. Njyewe uwanjye Ndamuterura. Ukigerayo. Kubita hasi. Abundi umubanza urushyi ruhita rukemura ibintu. Namungiriye ni Niyo. ahubwo rero kamugwe Ehe. akantu gatoya, ibyo by'inzoga bigende gakeya. Amubwire akantu gato, uriya mugore ambwira ngo inzu ngo yarayiguze, ngo niye, ngo ntabwo nayimugurishanya ngo nyimukuremo. Kandi ndi Kandi kukubwira. Noneho maze nkubwireho gato, ubundi buriya ikintu kijya kimbabaza mu buzima bwanjye ni ikintu kimwe gusa. Kimeze gutya? Buriya ashaka kugira ngo yiyabyanga, shaka umukiriya tuyigurishe, undi umugabo n'urya utwe karya n'utw'abandi. Reka nkubwire, ndi kukubwira ati njye mfite amafaranga, nyikugurire amafaranga Miliyoni zingahe? Ariko ndazemera tuzinywemo kiwingu n'ibindi. Njyewe ndakubwiye Byuma. ati ndabanza nguhe 20,000 ubibike ku mufuka. Uri kumva? Urumva ko 20,000 kari menshi? Uri kubyumva, cyabakwenda? Fata amazi yo. Nyine buretse mbanze nkubwire. Fata amazi, tamiro gake. Ndaguha 20,000 ubishye ku mufuka. Ejo tuzajyana hariya mu gatengute, sibyo? Nkugurire ibishabiro. Si ukunda ibishabiro? Ahubwo buriya Ayo nzayabariramo. Ndakemera cyane. Nzayabariramo. Uzabariramo? Nzayabariramo. Ariko se byari birimo nabyo? Ahubwo uzabanza unsengerere. Nzakugurira inzoga. Inzoga aho ça va tuza. Ça va, tugende rero Tuzanywa. ujye kumukubita. Tuzanywa rwose inzoga aho tuza. Umugore wawe ugenda umukubite, umushyire ku murongo. Njye nta mugore ajya amenyera, gihita mutondagira. Nagiye nabita mukubita ahita agenda. Ko mbona se ari wo, ko mbona ari wowe ubanza gupfa se ahubwo mbere ye? Ntabwo napfa ngewe, ndagenda niteguye gukubita se. Uzi ko uri umusirimu, cyabakwenda? Umusaza Uzi iyi ashaje style neza. Uzi iyi style yanjye? Iyi style yanjye irababwira ikanabarembuza n'udukobwa twose n'udukumi babandi b'imyaka 20. Akira inzoga yawe. Kaninywere. Genda umukubite umugore, ndaza tuvugane mu kanya. Genda, iyo nama nkugiriye niyo. Reka nigere mu rugo. Nyirakazizi manyinya wende kuranitahire, manyinya we, manyinya we kabita akoze mbe mwicaye mbivuga mwaribohoye izina n'ibiryo bya wenu madamu ze mu mibiryo ngenire, ndashonje. Ariko Mana yanjye, ubu se koko urashonje? Ndashonje ngewe nyine. Kandi mbona umeze neza. Tambuka uhitamo. Akanyamuneza ni kose, none ngo Mayange ibi urashonje. ngibi uri kunywa ni mayange manzi ubirya, ariko urambaza ibintu byinshi kubera iki? None se ndaguha ibiryo Yewe mugabo mu mwiza? mibiryo. Wahashye? Mu ibiryo. Wahashye Ibiryo. se? Ariko iyo nkubwira ngo mu ibiryo ntabwo wumva. None se vuba vuba. kuva mu gitondo natwe ntabwo twariye, inzara ubu vuba ngubu itumereye mu nabi. biryo. Wewe urimo uranywa Rero inzoga. tutazatuba None turwana, se ngenda ubu ndaguha Ngenda ibiryo nkuye gukubita. he? Ya ni ibiryo. None se uba wanze guhaha? None se uragira ngo Ize muri masinguriya mwagiye guhinga mugafata ibyo mwahinze. None se ibyo tubwira ntabwo byeze? N'ibitonore Turabikura he? n'ibishyimbo byose bireze. Genda umibiri. Ariko genda mibiryo cyangwa ngo ukubite ngewe. Muze mudutabare, mama baramwishe, nimuze. Wa mugabo. Ngewe kandi ngenda kwica. Ahubwo se bampa ibiryo, ndashonje ngewe. Baguha ibiryo. Barimo baranyima ibiryo kubera iki? Reka kurwana, umuti w'ikibazo Bari ntabwo ari kunyima ukurwana. ibiryo kubera iki? Baraguha Banyima? ibiryo, ihangane. Kandi ndashonje. Ihangane. Kununi no kwayura. Mwamuhaye? Ntibampa ibiryo, ndashonje. None se muyobozi rwose. Rwose wa mugabo, mwese mwegerane mwiyunge. Koza. Kurwana Uratunga twiyunga. kurwana ntabwo bikigezweho. Ko n'uyu mwana ari umushuka. Oya, ntabwo Uyu mwana amushuka, reka nawe kumukubita. ko buriya Oya, nibo bose mwumvikane. nawe na nyina, umwana na nyina. Ntabwo ari Bose umwana na ni nyina, reka mwumvikane. Njyewe bampa Mwiyunge, ibiryo. baguhe ibiryo. None Mwiyunge. se reka nkubwire, wa muturanyi we, nawe rwose unyumvire iby'uyu mugabo. Uyu mugabo ahera mu gitondo agenda akageza ku mugoroba. Uyu mugabo ataha yasinze, nta posho asiga, atwicisha inzara. None se arashaka yuko mugaburira ibyo mvanye hehe kandi aba atahashye? Ahera mu gitondo agenda, nkabona atahutse nijoro yanyweye. Se Mwese we kutajya njyewe nabahaye amafaranga ibiceri nasize Kutajya. iruhande rw'igitanda mu gitondo, none ngo ntabwo batetse. Ariko uyu mugabo ibiceri 200 birahaha? Ese si amafaranga ariko muri buri Kigali. None se ubundi magana rero abiri yahaha iki? Amafaranga yose ararabara. None se ninjye wayakoze? Amafaranga yose iyo ugiye kuhaha barayakira. Ese ninjye wakoze amafaranga? Ngenda uruganda? Njyewe ntabwo ndi uruganda wamubaha mu mugabo we, ntabwo mbizi ibyawe, bamibi. Rero wa mugabo we, ibintu byo kujya uhora untesha umutwe ndabirambiwe. Ibintu byo kujya uhera mu gitondo ugenda ukagaruka nimugoroba wasinze, ntukajye uza umbaza ibiryo, ndigendera. Ntabwo ngutesha umutwe. Ndabona ibintu byanyu nanjye rwose bashobora, nanjye reka nigendere, ibyanyu ntabwo mbizi. Niwe ubutaha bazawutoragura. Ubundi uru Rwanda ni narwo runatuma na nyina ansuzugura. Ntabwo ari. Ubundi no kuba mudateka kubera iki? Wowe udateka ngo ngewe ngo nze nijye. Nk'umugabo ngewe. None se ntabyo Njyewe- gushaka mba nabonye. Kubera iki? Ntabyo mba Mu birite nabonye. byawe Muri mu biki? wowe uramaze Muri ibiki mu biki? Yewe banga kumira Urumva ibyo mwateye kubera agasaku muri kwiteza abantu yewe hano banyima habaye. ibyo kurya kubera iki? Ibiki? Ibyo kurya? Ngize ngewe ntabwo Mukamaha ibyo nshonje. Nta kuntu yagize duhahira ngo duteke. Eh? Ntabwo yaduhahiye Akaba ngo ari kwaka duteke. ibiryo se? Ubuze ngewe pite none wowe imodoka zijya guhaha ari kwa rubanda. Twamubwiye None se uri ngo kwaka aduhe ibiryo bakuye amafaranga hehe wo? arabyanga. Zubo. Mwateje agasaku ngo ibiryo ako wakumva umuntu Barahinze w'umugabo yasinze ari nabasigiye kwaka ibiryo koko n'amafaranga. mu muhanda. Yewe ahubwo nawe mvira mu wowe cyangwa njye ubundi ushinzwe Ibintu by'ubusinzi. Ubundi ushinzwe Ibintu iki wowe? by'ubusinzi tugenda. Ubundi ushinzwe Tugenda ibintu Tugende by'ubusinzi tujye he? bikemurirwa hariya haruguru ku kagari tugenda. Ubundi se ushinzwe iki nyine kugira Genda ngo umunyerondo, ndi umunyerondo. Irondo ziza gukora irondo Tugende. iwanjye ngewe iwanjye Ntugateze urusaku mu mudugudu ariko. Yewe tugende ku kagari noneho njye kubarega Tugende nyine ubivuge. ukuntu batanga buriro ubundi Urumva batanga agasaku, buriro kubiri. agasaku inzira yose, Bangaburire, kubera iki umudugudu batangaburira? wawufashe wawukabye. Ese muvandimwe bimeze bite? Ukomeje kumbwira ariko nigeze umbwira ku by'umugabo wawe. Yewe ntabyo, ibyo uyu mugabo birananiye rwose muvandimwe wanjye. Reka nkubwize ukuri, uyu mugabo arananiye. Mu gitondo aragenda akagaruka nijoro yasinze. Uyu mugabo ntajya asiga iposho. Uyu mugabo koko ko yananiye nzakora iki? Nawe ngira inama nk'umuvandimwe. None se wazamwirukanye? Nzamwirukana se yanagenda? None se ngiye ko nasenya ubona nameze neza kubona itoto mba mfite. Noneho nanjye nzasenye agende. Nzasenye. None se ubundi umugabo usa kuriya murararana mubana gute umuntu usa kuriya? None se yarananiye ubu wa muntu we ngiye kuzata umutwe kubera uriya mugabo. Urinda uta umutwe se? Icya kabiri sinamwirukana ngo agende. Numvise ngo Ntiyumva. Bamufunze ngo nanone yaje ararwana. Umva, yankubise ubu yamvunaguye wa muntu we, yamvunaguye ingingo zose yazivunaguye. Noneho n'abaturanyi nabo yewe bagiye kuntabara, yankubise yanyishe. Ikibi cy'abantu b'inaha rero njye ndi kumva twajya kumurega tugakomeza tukamurega tukajya kuburana tukajya mu nkiko mugatandukana neza. Ariko uzi ko ari byo, ni ukuri iyo nama niyo tugomba kujya kumurega badutandukanye baduhe gatanya birangire rwose kuko umugabo wanjye arananiye. Nibavuga ngo umugabane iyo nzu? Oya, iyi nzu mu bintu twasezeranye iyi nzu ntabwo irimo. Mva noneho uzi ko ejo numvishe amakuru ngo iyi nzu ngo yaratangiye kuyigurisha. Ngo ngwiki? Batangiye kuyigurisha bazagenda bamwishyura buhoro buhoro. None se arayigurisha inzu niye? Yewe umuntu ari kuyigura we arambabaje, arambabaje. Iyi nzu ntabwo ari iye, mu byo twasezeranye inzu ntirimo, inzu ni iy'umwana wanjye. None se ubwo umuntu we ari kumuha amafaranga arumva afite ubwenge? Azakwica ayigurisha. Uriya mwana se afite imbaraga zo kuburana? Ahubwo wowe wazamwirukanye cyangwa akaza mukamukubita mukamwirukana we n'umwana wawe. Ahubwo uzi ikintu cyiza? Tugiye kumuhagurukira bamuheze muri gereza, nibyo byiza, bamukatire burundu. Kuri RIB se baraguhamagaye? Ntabwo barampamagara. None se ubu uzamenya gute uko bimeze? Ariko ejo nzapfa kunyarukirayo numve iby'uriya mugabo kuko Ntabwo bivuga ngo ndumva ejo nyoroshye. uzajyayo, reka tugende. Aka kanya se? None se nimba bamufunze ryari? Numvise babimbwira ngo ni nimugoroba bamujyanye. Tujye kureba. None se nihabura umuntu usinya ku bipapuro ntibamufungura? Umva, reka tugende, sinshaka ko bamufungura rwose, uriya mugabo arananiye. Reka tugende tujye kumufungisha. Reka Aheremo tugende. rwose n'ubundi nanjye iwanjye naramubuze. Reka.